Idini ya Islam ni idini y'amahoro, ikaba idini y'urukundo, ndetse igahamagarira abantu bose gushyira hamwe bagakundana, inzangano bakazishyira ku ruhande, buri wese akabaho mu mahoro nk'uko kamere muntu ibyifuza. Akaba ariyo mpamvu igitabo gitagatifu Quran kibishimangira kivuga kiti innamal mu'minuna ikhwa, kiti mu by'ukuri abemeramana bose ni abavandimwe. Ese ubu buvandimwe buvugwa na Quran twabugaragarizanya hagati yacu gute? Igisubizo, intumwa y'Imana Muhammad, Imana imwishimire, yaduhaye igisubizo aho yagize mu mvugo ye ati al-mu'min mir'atul mu'min, ati umwemeramana n'indorerwamo ku mwemeramana mugenzi we. Uko kugereranya umwemeramana intumwa y'Imana yakoze gukubiyemo ubugenge bukomeye cyane. Reka turebere hamwe ingingo 7 umuntu yakura muri iyi mvugo ihebuje kandi yuzuye ubugenge. Icya mbere, abemeramana tube nk'indorerwamo, tujye tubona kuri bagenzi bacu ibyiza bafite ndetse n'ibibi bafite, ntitukabone ibibi byabo gusa. Icya kabiri, abemeramana tube nk'indorerwamo, ntitukabe nk'indeba kure ngo ibibi bya bagenzi bacu tubigire binini cyane tubikuririze nk'uko bitameze. Icya gatatu, indorerwamo ikora akazi kayo neza igihe isa neza nta mwanda uyiriho, bityo ibitekerezo by'umwemeramana bitanga umusaruro mwiza ku wundi mwemeramana igihe abikoranye umutima ukeye n'umugambi mwiza. Icya kane, kumena indorerwamo ngo nuko yakweretse inenge zawe ntago ari byo, bityo no kurakarira umwemeramana ukubwira inenge zawe nabyo ntago bikwiye. Icya gatanu, indorerwamo ntijya ibeshya ngo yambure agaciro uyirebamo ngo imwereke uko atari, bityo n'umwemeramana ntaba agomba kugenda avuga mugenzi we uko atari ashaka kumutesha agaciro ke. Icya gatandatu, indorerwamo yereka uyirebyemo inenge ze kubera iba isa neza itanduye, bityo n'umwemeramana ushaka kubwira mugenzi we inenge ze ajye abikorana umutima ukeye, ntabikore kubera inzika cyangwa urwango amufitiye. Icya karindwi, indorerwamo ntijya ihishira inenge z'uyirebyemo, kandi iyo agiye ku ruhande inenge zari mu ndorerwamo ihita izihanagura, bityo n'umwemeramana aba agomba kubwira mugenzi we inenge yamubonyeho bari bonyine, bari ahirengereye, ariko bamara gutandukana agahita azihanagura mu mutima we, ntagenda azibwira abandi. Muvandimwe wanjye nawe mushiki wanjye, ndakugira inama y'uko waba indorerwamo kuri bagenzi bawe kugira ngo nabo babe indorerwamo kuri wowe. Ese hari uko bisa izi ngingo 7 tuzishyize mu ngiro, isi murabona itakuzura amahoro n'umutekano? Muhorane amahoro y'Imana.